yabayeho nabi yakuze nabi misiri cuma nkwitabi yuririmbati nkikaritsi yahinduka nkibandi yarazwi nabi ariko nyagasana afite undi mugambi abisi bifuje ko yapfa amaraso yiwakameneka ku musozi bakoresha amarozi ngo maze bikunde yishyire mu kagozi mwana w'umuhanda tuza shikama nawe rurema arakuzi heye imihanda njye nkomokaho yasize ibikomere mbuwaho ibyo kujya skuru tubivamo ikizere nsigara nirobo agahinda k'umushaha natewe na data kimara kugenda nanjye nzikakundira hagusa ntiyari kudusiga nkamera gutya ntiwapfa kubona gukunda amenye ubamariye mu nda singarure mara kumva kuko batuza bashizemo mwuka ndumva ntazi bambona ntazi impamvu duhora na peni abandi baryama biseguye kesha ndumva ntazi mbambona ntazi amarira senga mu maso agatemba ari kugwa mu nda no gushira kwayo ni ntabyo arangira twageze mu mva senga rurema arakumva umusaba ubwenge n'umwuka ujye ukurikira icyo ukunda uzajye kure ntugunda humiriza uzakore ntuzahere mu mashuka shinyiriza gushaka maisha suguki nawe iyi zina ishobora kukurira abajeyi urakubitwa bakagufata nk'umushenzi bagafata ejo bakakubona nk'umupenzi nibo bahora barota kugura amalenji ntibifuza kukubona nawe ukina game bakumva bahora bakubona kuri bench cash usanga ari nazo dupfa cash cash nizo zituma bakwita be ntuzashidukire muri iyo miharado uzakomeza ukipinga iyo mitaraso byose murokora bigura kugaragwa ndashaka mbona urwana nyuma mbona ufite idarapo ndumva ntazi mbona ntazi impamvu duhora na peni abandi baryama biseguye kesha ndumva ntazi mbona ntazi uzahore mwako gahigo ino tuzirikishe fimbo ndabizi ufatwa nk'uruzingo bose baza bafata ishingo irengagize ushyire hirya iyo imitima yabo iri himbyiro njya agahinda nka turasturi umutima ukomeye banyita King Kong ubuzima urimo sibwo wagenewe kuba amakoko nibyo aho ugeze niho wageragejwe byinshi zanakabo kuvamo inzozi ni nyinshi gusa kuzigeraho bigusaba kuvunika fo nyuma y'imvuneho ni go Let's fly like an eagle ndumva ntazi mbona ntazi impamvu duhora na peni abandi baryama biseguye kesha ndumva ntazi mbona ntazi I saw music